Ariko ubundi Basani, wowe uheruka kurya ryari? Uragira ngo ufashe iki? Wowe mbwira, wariye cyangwa? Imbaza ubusa mwana, uragira ngo ufashe iki? Uko Abanyarwanda babivuze koko birabaye, ak'Abanyarwanda karanze. Agakisi? Harya ngo ntabwo Umunyarwanda wamubaza ikibazo ngo akigusubize atakubajije? Reka sha, ibyo wabibeshwe nande se? Uko niko kuri. Ariko sha, ntabwo uba wananiwe. Karya umuriro. Ariko sha Gacuba, ubizanyemo amahane. Pfusha mwana, nkurabure, ndi gupanga di. Iyihe se bro? Basi mwana Basane, mbwira we niba wariye mbone kukurabura di. Ngaho ntabwo nariye, ndebe icyo ubikora. Umva rero mwana we Basane, tugiye gupanga deal y'ukuntu tugiye kubona abantu bose banyuze hano bafite amafaranga yo kurwana, uvuga ko ngutereye amafaranga, nanjye mpakana ko natagutereye, bazaba bahita bayaduha. Ibyo biba hose? Cyane rwose, ahubwo yitegure twatangiye.